Lamalasikay. Inaikeni kasikayanenga. Umushaka umurongore uretse uyu mwana sha. Urumva? Pastor Matiya, ni wowe ubivuze cyangwa hari undi uri inyuma yawe? Umeze neza, nta kibazo? Njyewe muri nta kibazo mfite. Akubundi waje ute? Amajambo naje ni Ukora akazi ko kawe uko bikwiye? Akazi kanjye gakora neza. Cyangwa ngaho ngaho. Nuko muteye. John, mbabarira, ni ukuri, ni urukundo rubinteye. Ndagukunda cyane ku buryo numva nta n'undi mugabo nkeneye muri iyi si utari wowe. Umva nkubwire, nkeneye gutuza amahoro. Nkeneye ubukire n'icyubahiro, nkeneye imbaraga, imbaraga nyinshi cyane. Nanze agasuzuguro mu banzi bose n'abantu batanzi. Niyo mpamvu nemeye kwica uyu mwana wanjye nkunda. Urakoze, urakoze mwamikazi, urakoze cyane, urakoze kunyikira igitambo, urakoze cyane. Kuva ubu, uyu munsi, ibyo wifuje byose urabihawe. Ubutunzi, icyubahiro n'ubukire byose urabihawe. Murakoze nyagasani. Ni karibu. Kimi. Mukomere cyane mwene data. Yesu ashimwe. Yesu ahimbazwe. Mbese si komera, komera, ariko umva, ubushize twagize ibihe byiza. Niba uyu munsi twongera kugira ibihe byiza, ndakuraritse Ceci, ni ukuri. Nyine. Ariko Ceci, ndabona utishimye, bite byawe? Aha. Meze neza? Ni birebire nyine. Birebire, habaye iki Ceci? Ah, nyine ni birebire. Oya, mbwira. Shari. Mbwira, urabizi nta kintu Imana itajya ikora. Ceci, ndabona wihebye, umutima wagiye kure, kandi urabizi icyakubaye icyo ari cyo cyose Imana iba igifite muri gahunda. Kandi niba hari n'ikintu kibi cyabaye iwanyu, uze kuza dusenge, tubaze Imana igisubizo. Umva shari, si ntabwo byoroshye. Mbwira. Uzi rukundo. Ruku, tukwakiriza iki? Karabaye noneho. Ese ko utishimye, ko mbona ubabaye, bimeze bite koko Ruku? Ariko Jimmy, uribuka umwanya twataye ngo turasenga Imana? Ntabwo twataye umwanya rwose, mbigusubiriremo, ntabwo twigeze duta umwanya turi gusenga. Niba ubabaye, dusenge Imana, kuko ijambo ryayo riravuga ngo niba ubabaye usenge, niba wishimye nanone uririmbe. Ariko uzi ko usetsa cyane Jimmy, uracyari muri bya bindi bya kera. Dusenge, dusenga ibiki? Ngo iki? Uzi ko twasengeye mu mazi? Cyane. Samatare twagiyeyo, Kanyarira twagiyeyo, ariko aho hose Imana byanga byakunda iziyerekana. Uribuka imvura yatunyagiye dusenga? Uribuka izuba ryadukubise ngo twagiye gusenga? None Imana ni ibingibi nyituye. Ese ni ikihe kibazo ufite wowe ukabyara? Ikibazo ufite ni ikihe? Jimmy, ubu aho bigeze n'ibyaha njyewe nakemera nkabikora. Afite ibibazo, nanjye byanteye ibibazo, numvise byandenze umutwe. Ngo iki se? Sintumbwire ibintu ndi gutekereza. Rukundo, byagenze Nta bite? birenze, ariko Rukundo bamwirukanye ku kazi. Ugize ngo iki? Yego. Rukundo bamwirukanye ku kazi? Sha, bamwirukanye ku kazi. Ntiyari akamazeho amezi niba atari kumwe n'igicera. Sharisi, reka nkubwire. Yagiye ku kazi, agaruka mo hagati. Mo hagati? Arambwira ngo baramwirukanye. Ariko se koko Mana, ariko reka nkubwire, Imana yavuganye namwe. Yego. Muracyari kumwe. Nanjye nicyo cyizere mfite. Umva nkubwire, Cecile. Bindimo kuko mfite icyizere pe. Icyo nkubujije cyo nk'umuntu dusengana, ntimuve ku Mana. Icya kabiri, ntimwicire inzira. Ndakubujije. Umva Risi, Cecile. Uzi ukuntu Rukundo yavuze ngo Imana ngo nitabikora uko ashaka, ngo ntibikore vuba? Oya, oya, oya. Umva. Cecile, ndakwinginze. Uzi ko hari umwanzuro yafashe ntazi? Oya. Nanjye nteye ubwoba, akaba ariyo mpamvu mfashe Bibiliya ngiye. Reka nkubwire, urabizi ko abagore turi ubushyinguro bw'ibibazo by'abagabo. Cecile, sengera Rukundo pe, ndakwinginze gusengera Rukundo. Yego. Reka nkubwire, ngwino rero tugende gusenga. Icyo nizeye cyo ni uko turahava tubonye igisubizo, sibyo? Charles, Cecile, Imana komeza mu yagira kwizera, ni ukuri, kandi niwe uri bufashe Rukundo kuva muri ibi bibazo, sibyo? Ndabizi. Ngo tugende, tugende, ngira ngo amasaha amaze no Charles, kwigira reka imbere. tugende. Twihute. Tegereza, icyo nzi cy'Imana izitamurura. Wowe ndacyabona uri ukiri hahandi muri bya bicu bigutwikiriye. Baradufata umwanya dusenge. Mbabwire Jimmy. Yego. Aho kugira ngo umbwire ngo ugiye ngo dusenge, urumva wandangira uwankemura ibibazo. Niwe Rukundo nsanzwe nzi cyangwa Umva nkubwire. abadayimoni baguhangiyemo? Utongera kumbwira Imana, Mu izina rya Yesu. utongera kumbwira izina Imana. Toka, Satani. Urumva, icyashoboka cyose njyewe ubu ngubu nagikora, ariko utambwiye kwerekeza ku Mana. Ese Rukundo? Ah, Ni kwa karibu. Jimmy, kwa Jimmy. Ni karibu, ntabwo muheje. Hello, hello, my friend. Yes. Habari zako? Nzuri sana. Muraho, muraho. Yesu ashimwe cyane. Ahimbazwe. Yego. Ah, Rukundo. Yesu ashimwe cyane. Sasa nyuze hano kuri ya gahunda twari dufitanye, ariko ndabona mwasuwe na Rukundo. Dufite umushyitsi yansuye. Yeah, nta kibazo, ariko kubera ko mfite abadamu nakereje, reka njyewe ngende. Nta kibazo, usigare wita ku mushyitsi. Nta Kimana ibaha umugisha, mu masengesho yanyu mutwibuke. Imana ibahe cyane. Yego cyane. Okay. Sawa, ibihe byiza. Musigare n'Imana, sawa, ubwo naho utaha. Murakoze, murakoze. Ariko wa muntu watubwiye ko araza hano turamutegeka gusenga ko atinzeho we? Reka tuba dusenga twe kugira mu nzu y'Imana ngo duceceke. Tera isengesho ritoya, araza agasanga turi kuririmba, natwe ari nako turi kwitegura mu mitima. Kandi koko nibyo. Reka tube dusenga Imana. Shatangira usenga Imana. Uwiteka Mana nziza, Mana y'icyubahiro, akanya nk'aka turagushimiye ko ubashije kutugeza aha hantu. Data, waturinze mu ntambwe nyinshi, warinze intambwe z'ibirenge byacu gusitara, watugiriye neza Data. None aha hantu turakwinginze rero kugira ngo ubane natwe. Reka Uwiteka amagambo avugirwa aha ngaha aba ari amagambo yo kukubahisha no kuguhesha icyubahiro. Ngaho rero rinda mugenzi wacu uri mu nzira aza tugana Data, nawe urinde intambwe ze maze atugereho amahoro. Ngaho bana natwe rero, uganze uyobore kandi utegeke aha hantu, mu izina rya Yesu, amen. Reka turirimbe, wenda arasanga tukiririmba. Reka turirimbe ya ndirimbo ivuga ngo ay'Imana. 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 Ay'Imana, ndondora umenye ibyo nkora byose, werekane uko ndi kose, nifata uko ntari. Umvugutira kandi uncure inkamba z'imbemo, umpindure icyuma cyawe, uhora ukoresha. Urakoze, urakoze, urakoze data, urakoze, urakoze, urakoze kuko wabanye nanjye, urakoze. Ukoresha. Ruhuka ubane natwe muri ino gahunda, tugirire neza, tugirire neza kuko wagiriye neza abakera, tugirire neza kuko wagiriye neza mwami Imana. Ishurirwe rwose yuko Imana Tugirire neza. Urukundo rutagenga. Izina tugirire neza mu izina rya Yesu. Yuko Imana urukundo rutagenga, yuko Imana, yuko Imana urukundo rutagira ingano. Imana ishimwe. Amina, amina. Haleluya, abakozi b'Imana. Amena. Haleluya, haleluya. Haleluya. Muraho cyane, mukozi w'Imana. Mukozi w'Imana. Oui, toute saine, la bonne chance, la toute, oui. Haleluya. Amena. Imbaraga. Hari ikintu mbonye. Shima. Ya, hari ikintu mbonye, hari ikintu mbonye, ariko reka dusenge Imana. Imana ishobora kubikuraho byose, kuko nasomye neza ijambo riri muri Yohana ibice 11, umurongo wa 25, haza havuga ngo, reka tuhasome noneho niturangiza dutangire gahunda zacu, dutangire gahunda zacu. Yohana, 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 ibice 11, twihuse cyane kugira ngo ducunguze uburyo umwete. Haravuga ngo 25, ndumva nijye wahageze mbere, reka dusome. Haravuga ngo Yesu arababwira ati: "Ninjye kuzuka n'ubugingo, unyizera naho yaba yarapfuye azabaho, kandi umuntu wese ukiriho uwizera ntazapfa iteka ryose." Mbese uwize mwizeye ibyo? Haleluya. Amen. Ntazapfa. Ijambo dusomye ritwereka yuko nitwizera Imana wi Mana. Iri jambo ritubwiye yuko uwizera azabona ibitangaza by'Imana. Iri jambo ritubwiye yuko ngo niyo yaba yarapfuye azazuka, kandi ngo niyo yaba ariho ariko kwizera kwe kuzabasha kumwiza mu bikomeye. Haleluya. Ndagira ngo dusenge Imana, dusenge Imana twihuse. Aka karirimbo namanutse muririmba kankoze ku mutima, nanjye numva ndanezerewe. Ndagira ngo munyemereye muhaguruke dusenge. Twigarukire ku byacu ruko. Reba ahantu twagiye, twasengeye mu mazi, dusengera ku izuba ryinshi, agahanga karashya. Ubu koko byaba bitumariye iki? Reba nawe uramutse ubivuyemo koko, ni uwuhe musaruro waba ubonye? Ijambo ryayo rivuga ngo: "Ni iki cyadutandukanya n'urukundo rwa Kirisito? Ni inzara se? Ni akazi se?" Wo kabyara we. Umva Jimmy. Oya, oya, ntibikabe. Umva Jimmy. Karabe. Wikomeza kumbwira ayo magambo. Urumva, kuko njyewe namara amashi. Kuki? Imyitozo nayibonye. Urumva, iyi Mana uvuga, iyi Mana muri kumbwira, umva, njyewe nayirambiwe. Iyi Mana yacu irakomeye, inshuti yanjye. Iyi Mana yacu irakomeye, ni ukuri ko Imana izitamurura, izakora n'ibirenze, ndabizi. Garuka, garuka, garuka ku murongo, garuka ku gicaniro nyabuneka. Ikomereye wowe. Imana niyo itanga akazi, niyo itanga imibereho, ikiruta byose ukazabona ubugingo buhoraho. Jimmy, subiza impembe, subiza agatima mpembero, wibuke ibyo Imana yagiye idukorera. Ntukabone ngo ibi ni ibigeragezo, ni imiraba iraza igahita ikagenda. Ariko Imana ntireba. Yesu we! Dushobora kuba twarayisenze ifite amaso, ariko bikaba yarahumye. Uko yari iri kera na n'uyu munsi niki kiri. Rukundo iracyakora ibitangaza. Umva Jimmy, sinigeze ngambira guhemukira Imana. Urabizi ko nari umuntu w'inyangamugayo, ariko ibintu Imana inkoreye ntayibaho. Twarivayo tukajya he ko ariho tubonera amahoro? Njyewe reka nkubwire. Urumva, uko byagenda kose ndishakira umurongo w'igisubizo, kandi icyo igisubizo nibubone nicyo ndi bukore. Rero uzakibonera mu ijambo ry'Imana. Iyo mpano uyisigarane. Reka nigende. Amahoro y'Imana abane nawe. Mana yacu, Mana yacu, Mana ushobora byose. Aya siri derere minize kute derebo. Umva, Uwiteka Imana anyeretse ikintu. Wewe Rusi, Imana inyeretse ikintu. Umva uko Uwiteka avuze. Aravuze ngo usenge cyane. Hari ikibazo cyabaye ku mwana wawe, urasabwa imbaraga nyinshi zo gusenga, kandi nuramuka uzubaye gatoya, Satani arahiga ubugingo bwawe cyane. Nawe Cecily, Imana inyeretse bitameze neza mu rugo. Mudamu, umugabo wawe yatakaje akazi, ariko Imana irambwiye ngo ifite umugambi mwiza wo kukamusubiza, ariko nuhagarara neza ugasenga uri mu mbaraga z'Umwuka Wera, apana ibintu byo gufitira gusa. Kandi Imana yongera iranyereka yuko nawe uri mu ufite ibibazo cyane mu rugo. Satani arahiga abana bawe ndetse n'umugabo wawe, ndetse unarebye neza ubona Satani ashaka guhitana umwana umwe mu bana bawe, ndetse bitari ibyo ngibyo ubugingo bwawe bukaba bwabigenderamo, nawe ubwawe Satani akaba yakwica. Umva ukuntu gahunda zimeze. Biragusaba gusenga cyane, biragusaba gusenga cyane. Nimubashishe kuri. Imana izibwira Daniyeli, iramubwira ngo mu masengesho yasengaga yongereho n'andi akube kabiri. Urasabwa nawe kugira ngo usenge inshuro zirenga izo wowe watekerezaga.